quand Françoise mes aînés là. Mes aînés en d'accord mais. Mes aînés. Mais à Camille. Et quand Françoise est venue aussi. Et quand Françoise est contente, nous couvrons. Muto y'imyaka 23 akaba umunyeshuri wo muri Irak mu ishami ry'amategeko akaba umutoza w'itorero Nyamibwa akaba umubyinnyi w'itorero Rukerereza itorero ry'igihugu ndetse akaba n'imfura mu muryango w'iwabo ndi ingaragu watangiye kwiyumvamo Imana kubyina cyane icyo kibazo kijya kingora kubera ko mu kumenya kubyina kwanjye menya ubwenge nasanze mzina nakuriye mu muryango w'ababyinnyi nakuriye mu muryango w'intore baririmbaga bakabyina bagakunda ibitaramo cyane umuryango kwa mama warabyinaga cyane guhera kuri bari umunabe kuri ba mama we kuri ba nyina wabo ba mukeshuru we ni igisekuruza cyose rero nanjye menya ubwenge nasanze mzina abyisanzemo ahubwo ndi kintu njye mbasha gusubiza umuntu ajya mbaza wenda ko ese ni ryari washitangiye gusa nk'ubona inyungu cyangwa se utangira gukoresha impano yo kubyina icyo gihe cyo ndakibuka ariko cyo kumenya kubyina byo bijya bingora nari mfite imyaka 7 nibwo natangiye guseruka imbere y'abantu imbere y'imbaga y'abantu icyo gihe nigaga nibwo nari ntangiye primaire twavuga ko se umurimo cyangwa se uyu mwuga umaze imyaka nabitangiye kubyina imbere y'abantu imbaga nyamwinshi mfite imyaka 7 menya kubyina nsanga mbyina mu kiliziya mbyina mu makaritsiye mu bitaramo nabitangiye mfite imyaka 5-4 ubwo rero urumva ibyo byose 16-19 buri mu gumaze imyaka 16 hari ibihe bidasanzwe wagiriyemo uruzirikana cyane ibi bidasanzwe nahera ku icyo gihe nkiri umwana muto w'imyaka 7 twabyiniye I Rwamagana ko ari iwacu kavukire nzina nabaga mu itorero rya Bernardine na abamanseri babe I Rwamagana byari itorero bitaga umucyo byaje gusenyuka ngo ntabwo rikiriho ni itorero nabyiniyemo kuri iyo myaka 7 najya kujya mu mbaga y'abantu icyo gihe ndabyibuka igitaramo cya mbere twakoze twagikoreye ku isoko ry'I Rwamagana turitaha vice mayor uwahoze ari vice mayor Saverina arambona yari afite ikigo cyitwaga Espoir yari privé ya primaire abona nta kindi gihembo akwiye kuma bitewe n'ukuntu namunyuze yaje kuma igihembo cyo kwiga muri ecole privé ku buntu ansaba ko namukorera troupe natangira kumuremera itorero ry'abanyeshuri kugira ngo tujye duseruka mu birori bimwe na bimwe tugende mu marushanwa icyo gihe yari ariwe uburezi bwa turika yari amarushanwa akomeye cyane ntangira gutoza kuri iyo myaka ntangira kwigayo nigira ku buntu kuva icyo gihe naraje primaire mfite amahirwe yo kuba narabonye secondaire nabwo ndi bwigiremo ku buntu ari igihembo bampaye ako hose naritsindiraga itsindaga amasomo bakabona kuba bampa uwo mwanya muri Saint Aloysi Rwamagana nawe naho igihe tronkome ntigira ku gihembo cy'umuyobozi urumva nazo ni za nyungu zo mu kubyina nyuma yaho ndaje tronkome naje gutsinda mpabwa amahirwe yo kwiga muri officiel groupe officiel de Butare indatwa nawe nyigamo ntishyura ari igihembo ego yari igihembo cya direteri witwa Rwirangira ni na padiri nawe yaje kumpemba ko namukorera iryo torero rigakomera nkamwongeramo imbaraga nkamutoreza abakobwa nkamutoreza nkamufasha ko twagira itorero rikomeye ryahangana mu marushanwa icyo gihe yari yagezweho interscolaire nawo nigira ubuntu urumva nabyo byari benefi narakomeje ni naho narangije secondaire nyuma yaho naje guhabwa amahirwe yo gutoza itorero urugangazi n'itorero rya Mise Nationale naho icyo gihe narahembwaga mva nazo zari izindi nyungu ubu ngubu rero kuri ubu ngubu ndi gutoza itorero Nyamibwa ni itorero rya ARG National ubu ari naryo ndi kubarizwamo so
inyungu ni nyinshi. Okay. Ariko se kubyina no mvuga cyangwa se no murimo watunga umuntu nawe bangikanye n'ikindi kintu. Urakoze. Kubyina ntabwo nabyita ko yaba ari umurimo ushobora gutunga umuntu atagize ikindi kintu ubangikanye nabyo, ahubwo kubyina ni impano yose. Impano yose ishobora kukubera ikiraro cyo kubona icyagufasha. Ntabwo amafaranga yo kubyina ashobora kugutunga ngo wicare uvuge ngo nakandi kazi ndi bukore arantunga, oya. Ahubwo kubyina bishobora gutuma umenyekana n'abantu, ubona network zishobora gutuma ubona icyo ukora. Kandi amafaranga yo kubyina nubwo aza kuko aza rimwe na rimwe aza nk'abantu wenda baba bari bubyine amatora, baba bari bubyine mu bukwe, ari bubyine mu bindi birori runaka, ni ibirori uba utateganya. Ujya kubumva ukumva baraguhamagaye turagushaka itorero niri. Ahubwo iyo yafashe tuvuge niba mu cyumweru hari ayo winjije ukageza wenda mu kwezi, ayo mafaranga iyo yafashe ukabarira neza uguramo ikintu kizima. Ariko nanone nk'iyo twagiye hanze amamisiyo cyane niyo ugira ikintu uguramo gifatika bikaba byatuma urushaho kugenda utera imbere. Birahari byinshi ariko ntabwo umuntu ashaka kuvuga ngo ndabyina gusa. Kubyina ni siporo, kubyina ni izindi siporo zose, ni iyindi tana. Iyo ubirimo ushobora kubibonera isaha imwe n'igice y'imyitozo, ushobora kubibonera igihe runaka cy'ubukwe, ntabwo ukwiye kujya mu munsi wose, ni amasaha make ukaba wabikoresha. Ariko bitavuze ko mbere y'ayo masaha nta kintu waba wakoze. Dufitemo abakozi benshi duhereye no kuri manager w'iyi hoteli Sport View, nawe ni umubyinnyi bitore nyamibwa kandi arabifatanya byose. Yeah. Barahari benshi. Mu myaka 13 hari ikintu gikomeye wasabiye muri mwuga cyane. Cyane. N'ubundi cyasarura urugendo rwacyari rurerure. Kubera ko cyane ntabwo nigeze mbyinjiramo ngo mibonere umwanya cyane, kubera ko nakundaga kwiga, ibyo nashyize imbere cyane. N'amamisiyo nshobora kuba ngiyemo ntabwo ari menshi cyane nkurikije igihe natangiriye, ariko make nshobora kuba ngiyemo kandi natari make cyane, hari byinshi mfitemo nk'urwibutso. Hari imisiyo yo muri Rwanda Day, California, San Francisco, ari nayo nagiyemo bwa mbere mva ku mugabane wa Afurika. Nanayigiyemo ndangije secondaire, byari ibintu bishimishije cyane. Tujyayo icyo twakuyemo nabashije kugura ikibanza nyibwira umuryango wanjye i Rwamagana. Abakunze kukureba kenshi ubyina bavuga ko bigoye kubahishisha ubyina, ni irihe banga wisangije? Biragoye kusubiza icyo kibazo kubera ko byaterwa nabo babireba icyo bakunda. Gusa njye nzi ko iyo mbyina n'ibintu babindimo, mba icya mbere nkururwa cyane n'indirimbo bateye bitewe n'uko bayiteye, bitewe n'umurishyo w'ingoma urimo. Icyo gihe nanjye ntabwo mba nzi sindimo, gusa icyo nzi cyo ndaryoherwa. Kubyina ni ibintu bisaba kwizihirwa, kuryoherwa, kwirekura. Iyo utishimye ntiwabyina, ntabwo bishoboka. Mbere yo gukubita ikirenge hasi ubanza kumva unezerewe. Iyo unezerewe muri wowe rero ibindi byose birizana. Niyo ya nseko tugira, ntabwo umuntu aseka kuko bamubwiye ngo ugaragaza amenyo, oya. Useka bikurimo. Ariko nyine iyo ugitangira, iyo uri nk'umuntu uri gutoza cyangwa witoza kubyina bwa mbere, uba wumva ukomeye. Iyo ukigagaye rero niyo ukubitirwa guseka, basanga umuntu ari kukubwira bakabikwibutsa cyane, seka. Ariko kugenda wumva uburyohe bwabyo, kugenda ubyiyumvamo, kugenda wumva ubyishimiye, birangira ugiye muri iriya. Sinago nanjye mba nzi aho ndari, gusa icyo nzi cyo mba numva nezerewe. Wiyumvise ute wumva ko wari wowe userutse icyo gihugu, ugiye muri Arumaniya ahantu hari abakuru b'igihugu na bantu batandukanye, mbere yo kuhaguruka numvise ngiye nezerewe. Nyamara kumenya ko ntago yari umubare w'umuntu umwe, ntago yari selection y'umuntu umwe, byari selection y'abantu benshi, bivuye ku mubare runaka bigeze ku muntu umwe, ni njye bahisemo. Nongeye kumva nshima Imana cyane, nshima impano yampaye, nongeye kumva nezerewe cyane, kandi niyumvamo imbaraga z'uko ngomba kugira icyo nkora kugira ngo koko abampaye icyo cyizere cyo kubahagararira
babone ko mbishoboye kandi babone ko hari icyo nzanye kizima cyangwa nerekanye kizima nk'u Rwanda barumbonemo nkuko banyuma ayo mahirwe urubishe neza rwe cyane wahuje gute na bari ababyinnyi tubona ku stage nayo ukuntu twahuje rero bari abartiste bari bagiye baturuka ahantu hatandukanye n'abanyarwanda ariko bagiye baturuka ahantu hatandukanye ukuntu twahuje twafashe igihe cy'imyitozo mbere yo tujya kuri stage bararirimba bahuza indirimbo zabo kuko nacyo gitaramo cyabimbiriye ibindi icyo gitaramo cyabayeho mbere y'uko icya Kinyarwanda kibaho ukuru najemo rero kubyina nkabyina imbyino habyini imbyino ziwacu ariko mu njyana za kizungu byatewe n'uko twashaka kurarikira abanyahomeniko ku ijoro buri kurikireho turi butarame mu muco nyarwanda indirimbo zikaba kinyarwanda ibindi byose bikaba umuco nyarwanda icyo gihe rero byari mu buryo naho mwabonye indirimbo ya Miss Chanel aririmba nyuma y'uko abandi baririmbaga mu muri français barangije byari uburyo bwo kugira ngo dushishikarize abari bicaye aho n'abatari bahari yuko ku bukeye bwawo turi bukore tuba bataramye mu muco nyarwanda ubwo rero ukuntu twahuje twaritoje icyo bansabye ko banyumvishije indirimbo bashaka ko nza kubyinamo bansaba ko nashaka uburyo kindi buyibyinemo kandi abantu bakaryoherwa mu by'ukuri ibyo nabyinnye nago nigeze mbyitoza ni inspiration yamfatiye kuri stage nakoraga ibijyanye n'injyana mfite ndi kubyina ntago byigeze bingora guhuza bo bagombaga guhuza bo bari kuririmba wendi cyabayo nuko nyuma yaho yuko mzininye nkicara mwabonaga ko ndi kubafasha kuririmba nuko twese bari hariya twa dutegetswe kuba twafata izo ndirimbo mu mutwe twazimenya kugira ngo tuze aho buri wese ari we yicaye aze kuyiririmba yumva kandi asobanukiye icyo yaryo dusangize kumbuka wari yo mbere y'amatora yabise ngo ari njyana n'arimwe y'abagore ibonaga dusangize kumbuka wari yo mbere y'amatora umwuka wari yo mbere y'amatora ntabwo twabashitwe kumenya cyane gusa icyari gihari igihugu cya Omeni bishimiye abanyarwanda cyane ariko kuko icyo natanga nka proof tutarama iryo joro rya mbere twabataramiye muri zo muzike za moderne habayeho kubabwira yuko kukurikiyeho kuko turi buze gutarama mu muco nyarwanda twaje kumenya ko amasaha yahindutse nyuma ako twari turi kwa amatangazo tubararikira twabamenyesheje ko turi butarame guhera saa sita n'igice z'amanywa ku munsi wakurikira guha mu by'ukuri biza kuba ngombwa ko turi buze guhindura amasaha bitewe n'uko ubuyobozi bwacu bwifuzaga ko nabwo buriwe buhari tugatarama kandi ayo masaha bari mu nama badusaba ko twakigeze inyuma gato ntibyigeze bitugora twigije inyuma igitaramo tugishyira saa moya n'igice z'ijoro ariko igitangaje abanyahomeni saa sita n'igice twari twavuze bari bahari buzuye bicaye intebe baziteye ugereranyije harimo umuntu bari benshi ntabwo ntapfa kubamenya bari benshi pe bari benshi bishoboka ku buryo ntabwo bose bicaye hari abari bahagaze hari abari baje batemberanye n'abana babo hari abari bazanye na famiye yabo bari benshi cyane mu buryo ntari kubasha kubara gusa icyabaye cyo nuko ikikubwira ko bari badukunze cyane banejejwe n'ibitaramo byacu byabaye ngombwa ko bahaguma kuva saa sita n'igice z'amanywa baraguma bategereza saa moya n'igice z'ijoro bategereza ko turi buze kuri stage ni ibintu byadutunguye ni ibintu byaturenze biratunezeza bitwereka ko abanyarwanda hari icyo twakoze ku mitima y'abanyabumenyi harimo n'abo tukivugana ubu ngubu bumva ko banezerewe na performance zacu banezerewe n'umuco wacu bamwe bumva ko bafite gahunda yo kuzaza gusura u Rwanda bakareba abari bo bakareba uko rumeze ko uwatubazaga twese twagendaga tumusobanura u Rwanda icyo ari cyo so byari byiza cyane umwuka wo bari bemeye ni ibintu bidasanzwe bari banezerewe cyane ku buryo wabonaga ko umunezero wabo ugaragara mu maso wageze ku byimiro urabyina mushyo baragusanganira ni wowe wamusabye ko agusanga ku byimiro
byagenze bite cyangwa yarizihiwara gusanga ya umbye ni intore cyane arizirwa birenze twebwe twari dufite kumuhagurutsa nk'umuyobozi ariko ko mubimenyereye kenshi duhagurutse umuyobozi dusoje igitaramo muri mu muco wacu niko bigomba kumera kuko urabanza ubakoreye ibyo mwateguye mwarangiza mukaza gushyiramo indirimbo kujya guhagurutsa abashyitsi abo mwasusurukije bose ku buryo bose bisanga bakabyina icyo gihe rero cyari giteganyijwe ariko icyabayeho yaje kwizihirwa izirwa tukiri hagati mu gitaramo arahaguruka araza aza kudufasha biri mu bintu byaturenze natwe byatweretse kuko ko ari intore nyayo kandi yizihirwa yarahagurutse araza arafasha turabyina ibintu byanejeje abantu benshi abanyabumeni igihango niyo mukurikiye muri iki kiriya gitaramo muri video yacyo mwumvamo amajwi y'abantu bahise banezerwa batanga amashyi menshi bavuza akamu kenshi kuko byari bimaze kubarenga nabo babona ko ari ibintu bitangaje gusa baje gusanga ko umuco wacu yaba ari usheshe akanguhe yaba ari umwana yaba ari umukuru bose tuyisangamo kiriya cyari ikimenyetso kigaragaza yuko ntabwo kubyina ari abantu runaka babigenewe ntabwo kuko ari umuco wacu nta hantu bifite bigarukira umuntu ari we wese intebe yicayemo iyo ari yo yose icyo akora cyose yakizirwa akabyina kuko ni ibyacu yatweretse ko ari umuco we bimurimo atari binashakisha nyine ubwo umuntu aribaza uri ku rubyiniro uteze amaboko ukora gushyo warazamutse ku kanya wiyumvise ute hanyuma se ko tubona mujyanisha urabanje kubimutoza byagenze cyangwa nawe yaramutumiye agera aho ubona atekeranye kimwe nawe atekeranye abana murajyanishije tubwire no kuriya mukenyero wari wambaye nimba yaravuye inaha murakoze iki kintu kiri mu bintu byatangaje abantu benshi kandi abantu bahora bibaza ahaguruka akaza ya njye namubonye ahagurutse ariko mu kumubona mukurikiye video neza nasaga nk'usubira inyuma kuko imbyino yo kubyina yarisaga nk'irangiye tugiye mu kuririmba ngiye gusubira mu byicaro turirimbe noneho ngeze hafi y'ingoma ngiye gusoza mbona arahagurutse bituma ngaruka kuri stage kugira ngo musanganire mufashe yaraje turabyinana ntabwo twigeze tubonana mbere yawe wowe namvuge ngo naramutoje nta nubwo twigeze tubiganira mbere yawe uvuge ngo twari twabiganiriyeho oya yarizihiwe araza turabyinana icyo nagombaga gukora njye nta kindi nagombaga kumukurikira kugira ngo duhuze hari ibyo namukurikiragamo hari uburyo iyo uri kubyinana n'umuntu ubibona ikirenge ashaka ko mukora kitagoranye kandi ubona kinejeje kidasaba ingufu kandi cyoroheje ariko kiryoheye amaso y'abantu bakurora byabaye ngombwa ko mukurikira hari icyo yatangaga nkamukurikira hari icyo natangaga akankurikira mu by'ukuri niyo mpamvu mvutse najya nkubwira ngo ni intore nyayo kuko ibitego bye urangaye gato ushaka gusanga gusize niyo mpamvu babonaga ko turi gukurikirana cyane ko birakomeye ni ibihe bidasanzwe kubivuga ntabwo babasha gukundira umuntu iriya mikenyero twayikuye inaha ahubwo ndetse n'iya mbere iyo twabyinanye muri iryo joro ryayibanjirije cya gitaramo cy'umuco nyarwanda nacyo nayo yari imikenyero twakuye inaha byose twaje twahagurutse mu rwanda tubifite kuko ni ibintu twapangaga ni ibintu twapangiye inaha tugenda gutarama dufite gahunda mwahuriye ku rubyiniro araza aragufasha murabyina nyuma aratsinda cyangwa se mukiri ku rubyiniro nta jambo yiza kongoza ni ibanga ariko mwaraganiriye yego twaganiriyeho nyuma yo gutsinda mubonye aratsinze nacyo mwavuganye oya ntabwo turabasha kubonana cyane kubera yuko ari mu myiteguro ariko twagiye tubonana mu bitaramo kuko no mu gitaramo cyabaye ejo bundi ku itariki eshatu muri convention center nari ndimo twari turi cyari igitaramo cyo kumusezera nabwo narahabonetse urumva ko ijambo nta jambo rirenze ririya yatubwiye rya n'ensemble ubwo
ndumva twaganiriye cyane ako nyuma yaho twagize igihe cyo kubyina insinzi kwarimbajijeho twagize igihe cyo gutarama turataramana kuri hotel imwe turishimana tuganira nawe tuganiriza n'abari baraho bose arabaganiriza tukiri muri ahomeni nyuma y'amatora twarataramye ubundi yari atwaranzwe no gutarama kuko twagombaga kubyina insinzi byari binejeje cyane Nakoze cyane nawe sinasoza ntashimiye inyarwanda murakoze kuba mwaduhisemo ngo tuganire